paruwasi sanctuary ya Kibeho iri mu diocese ya Gikongoro harabihaye imana benshi harabakristo twabavuga ko harimo abaturutse mu gihugu cy'Ubugande benshi harabaturutse mu gihugu cya Tanzania Zambia Kenya Uganda cyane Repubulika Demokarasi ya Kongo abaturutse Zambia na Malawi Gabi Gabo ndetse na Cameroon abaturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu Budage mu Bwongereza mu Faransa mu Bubiligi n'ahandi reka rero dukurikirane iki gitaramo cya misa kirakurikirwa n'igitaramo ndetse n'isakaramentu rya penitensiya ndetse n'ibindi biganiro biri butangwe byose bidutegurira umunsi w'ejo w'itariki ya 28 turabashimiye mugiye gukurikirana umutambagiro hanyuma noneho turakomeza n'izindi gahunda mukomeze mugire byiza tubabwira ngo Bikira Mariya umwamikazi wa Kibeho udusabire.